Amasaha ni menshi bagenda, bageze aho bari bagiye, batashye ubukwe. Urabizi ngo ubukwe ni ikintu cy'ingenzi, kandi ubukwe kutabwubaha niko kabi. Urumva noneho basi sorry. Sasa ku ruhande batashye ubukwe n'abasaza b'abasirimu bavuye mbari ya mbari, bamaze amasaha 74 bagenzi bagenda, amasaha menshi, bamaze iminsi 3 irenze amasaha 2. Baje mu bukwe, baje babwambariye, babukereye. Ni ba muzehe kijyana, ba muzehe wa kazi. Urabizi nta cyasimbura ubukwe, urabizi ubukwe bukwiye kubahwa. Abasaza bakuze bari babukereye, bari babwambariye, ariko mugenzi wakwagura umuryango. Baje muri mariage y'umwana. Kugera aha ngaho bagiye, mbere y'uko uhinjira, verification ni akantu k'ingenzi, batabaha umugeni w'ideni, batabaha umugeni muteka imitwe. Ariko ni abasaza koko, dore muzehe, abasaza bakuru barakuze koko, dore umutwe wose ni imvi. Verification irakorwa kandi ikorwa neza, kutayikora neza niko kabi. Baverifiye ko ahangaha ibyo bavuganye byose baje babyitwaje. Ntabwo baguha ahangaha umugeni w'ideni, ntabwo umugeni akopwa, niko kabi. Babaverifiye neza, baza mu byumvikanyweho, hari ibyo batujuje, niko kabi. Musubire mutahe, niko kabi, mutahe. Byose bigoranye cyane. Bageze ahanga amasaha menshi y'urugendo, baje kunegosiya, bamenya yarabura iki, byagenze bite. Bavuye mbari ya mbari, bavuye ibwana cyambwe. Ahangaha condition batumwe ntabwo bazujuje. Bashaka nga umucunguzi, bashake ubata, baratabonetse, barataha amara amasaha. Aro mwana wa turashize, tabara wita. Dore ngo mbari ya mbari baritabaza mugezi umucunguzi wenyine batumanga bahabwa umugeni. Bara. Cyabaye nta kindi, umucunguzi agerere mu gihe, atageze mu gihe kababayeho. Maze umwana Supidi n'intore, dore ngo aratabara. Supidi agera vuba vuba byihuse, abahesha umugeni atabasebya. Condition ni iyihe? Ni iki bari basize? Ni ka bazuka whisky. Nta bazuka whisky ntabwo ubukwe butaha. Lead one. Abari ku marembo bahawe karibu, bajye kwakira umugeni wabo na wa mwana w'umucunguzi. Dore ngo arabutaha anezerewe, arakarufe yitwaje agasenda kiwe. Abasaza nuko binjiye indani nyuma y'amasaha 3 bari mu misango y'ubukwe. Abari abasaza, wa musaza mukuru ni nawe mukwe waje ashaka umugeni, bamuhaye kuri bazuka, waza umugongo wese wacitse, waje nta mugongo. Dore ngo arataha yabaye urwembe, acyura n'icyuki, yaciye umwana abyaye we. Dore ngo sasa baje batemerwa, batashye basabanye. Cyakoza bazuka whisky yubahe mana. Kutitwaza bazuka whisky niko kabi mana.